Bahaye ikaze abakunzi bacu mwese mudukurikiye ni kuri Keza TV Show bisanzwe ndabasoje kandi mbifuriza gukomeza kugira ibihe byiza mwese tubana umunsi ku wundi reka nizere ko mumeze neza aho muri hose yagiye atandukanye kandi nizere ko mukomeje gutangira umwaka neza ukwa mbere kwiza ndetse ingamba zose mufite Imana izabafashe bizagende nkuko mubyifuza uyu munsi rero turi mu rugo kwa Murundi nari ngiye kuvuga ngo urugo rushya ariko nibuka ko turumenyereye atari rushyashya ariko rurimo umuntu mushyashya rero tugiye kuganira nawe twakoranye ikiganiro bigoranye ariko nyine biba ngombwa yuko tubanza ngomba no kubasura mu rugo tukaganira neza kuko ubushize twaganiriye mu rutoki bari mu gusarura imboga bari mu gushaka imyaka rero uyu munsi nashatse umwanya kugira ngo tuganire birambuye wa mugani tumenye urukundo rwabo rwatangiye gute ese wa mugani uyu mukobwa ateye intambwe ya mbere gute murundi wabyakira gute ni ibintu byo kwishimira iyo umuntu atakira umwe ahubwo ari babiri navuga ko ari ibintu by'agaciro ya y'Imana ibahaye umugisha muru mureke kuganira mu mwiherero tuganire muri rusange natwe ndimo tubwire mwe muri kuganira duke cyana birenze nibanga oya nagariwa nibanga ry'urugo ariko ntago turabana n'umugore n'umugabo rega gusa navyo muzabimenya ariko turabano nubwo mwabana ntangorane nyine n'ibyo nshatse kubwiza ukora ngo tarano umugore n'umugabo ariko turabano bagomba kuba wese witanguranwa ariko haruvuze ko mubana nibanga ry'urugo ubwo n'abantu babiri ntago bivuze ku rugo rukubana mu nzu iyo muri babiri rwo nyine ruri urugo bikaba karusha ruko mwabanye mu nzu mumeze mutese tumeze neza muraryoshye nsanze muri kwiganira nazo zigiye gusha ndabizi bavangaho ziriye zabaye nyamase murantega ibyatsi kubera iki tuzajya kuri bonane murantega ibyatsi kubera iki amakuru y'iminsi se muri kuri iminsi se kuri mise neso murakomeye muraho muragumye cyaturashimye imana rata wambwiye izina ryawe nge ntago nzi izina ryawe rimbwiye twaturukanye rero sitazi izina cyanjye ugize urimbwira wowe nitwa Areni Murungi Areni arange numvise Murundi Murungi kamike Murungi byose ni kimwe Murungi Murungi na Murundi urungira Murundi n'umwunganizi wa Murundi mbere na mbere felicitation rero wenda ubu tujye kuganira noho neza twitonze tutari kwirukanka felicitation nyine buse mbere najyaga nzakureba akaboko kawe karaho kari cyangwa kabaga karaho ngaho ugashyize ugasiga karemera ukareba ahantu karambitse karemereye ibyo byonyine ubwabyo birerekana ko hari impinduka iriyara diferanse ni ko bavuga mu gifaransa iriyara diferanse ubushize najyaga nza nsanga Murundi ari mu rugo ari hahetse umwana Murundi ari mu dusitirese Murundi ari mu cyari mu nyine ndi kuvuga ko urugero nsanga uri mu tuntu tw'utubazo twinshi udatuje uri gufura uri gukora iki uyu munsi wicaye mu nzu iwawe ndatuje uri kumwe n'umuntu mutima uratuje mutima uratuje murarya mukaryama mukabyarama tujyana amanywa nijoro ntabwo tujyana nta kibazo icya mbere ni uko mutuje hanyuma ngira ikintu nyamukuru nari mfite amatsiko numvaga nifuza ko tuganira nabonye ibiganiro ni ukuri Murungi kabari ryo mvuga nicyo binyoroheye yakoze uko ashoboye kugira ngo ugaragaze arena nagara arena ariko nawe na arena ni iki Areni na kandi kazina kawe mbwe ari kuvugire wowe avuga arena na mwumvise urumva nagize amatsiko kuko navuga ko ari intambwe ikomeye nabonye inshuro wagiye uha Murundi impano ukamuha imashini ukamubwira amagambo ariko nyamara akakwereka ko ntacyo bivuze gisekeje n'uburyo imashini nagiye kuyemera yamaze kuyikoresha nawe ibindi bindi nyine wisubiye byagiye rero nahise mvuga nti ndifuza kuzaganira nawe mu buryo nyine uburyo byakujemo ukavuga ati nkunze umuntu akenshi tuzi ko bikunze kugorana kugira ngo umukobwa abwire umuhungu nyine kamwe yumvamo
kenshi nyine tuzi ko ari abahungu babanza rero iyo habanje umukobwa bishobora kuba biba byamurenze rero noneho nubwiye ntakumve nk'uko byifuza nk'uko nyine n'abakobwa umuhungu amutirita akamutera inzu ubona we yari aguteye sibyo ubwo rero nagira ngo tuganire na murundi hari nawe wenda arajya twunganira mbere na mbere ni ikihe kintu cyatumye kuko twabonye ko uko mwahuye imwe arimo gukora interiviyo sinzi ku buryo uratubwira uburyo nyine wari umutumirwa bikaza kurangira urobye tubwire byakujemo gute wari wabipanze kumwe ari muri interview bisanzwe cyangwa byagufasha ko kanya ya nako navuga nari napanze ni ibintu urebye byamfasha ko kanya naraje turaganira cyagufasha nk'igicuri se oya nanone urukundo ruza mu masegonda subize se ari gihe n'umuntu uwo bwa ukumvura mwishimiye nyine naramubonye numva ndamukunze nta yindi gahunda wari ufite nta yindi gahunda ngiye nari mfite none ubwira mu kumbaza se mu buzima busanzwe ukunda umutipe umeze ute ndamubwira ati nkunda umutipe wirabura muremure ntabwo nakoperaga ariko n'ibisanzwe ngiye niko niwe nkunda ya musaba ko twakundana arabyanga mwarabibonye ako kanya uza kujya kwa ruko bisaba wowe ko nawe musabye ariko nawe ntubwo wihangana rasa umenye n'umuntu aho kugira ngo ureke mumenye n'iminsi ibiri ariko ngiye ntabwo oya ngiye n'ubundi nari nasanzwe ko nari nsanzwe muzi urumva ntabwo wahita ubona umuntu ako kanya ngiye ngo nyine ushobora guhita umukunda ariko ntabwo wahita ubivuga ngiye nari nsanzwe muzi nanamukunda ngirirwa amahirwe ariko mutarahura noneho nza kugirirwa amahirwe dukorana ikiganiro urumva noneho ubivugira no mu kiganiro narabivuze nyine pe iyo mureke se ukabivuga nyuma oya kugira ngo nawe n'undi ufite gahunda abone yuko hari uwundi wajaje kuko ubaye seriye ndagushaka ni wowe nibyo ariko urundi nagakarura abakobwa ntabwo dukunda kubigaragaza biratuvuna tukavuga ngo abantu ntibabyumve badufite ukundi kuntu baraduseka ariko njye nabikoze nitaye ngo baranansetse benshi bavuze wenda amagambo menshi nazi ahubwo byaje kurangira murundi ariwe ugize isoni ariko mbese muravuga ngo ndagukunda nanjye nari ibintu bidashoboka noneho igihe ubuzima aba nibereye nk'umuntu ariko byarashobotse ko ibyo bintu nyine ntabwo ikindi mudo ngombwa gusa nyine ni uko nataruhiye ubusarata byaje kurangira finali bikunze urabona n'undi turi warihirinze kamamba yambaye ati uzambwira yego cyane ariko nibyo ubundi kurwanira insinzi ukayigeraho nibyo byiza nanone burya ikintu baravuga ngo icyo wabonye uvunitse ugifata neza ubu murundi nawe uri kumufata nk'amata y'abashyitsi aragusiga ku nzobe nawe uzajya hanyuma mu ruhu byumva gute wabyakiriye gute kiriya gihe wenda wari uri mu kazi urimo uri mu kiganiro ariko amagambo mwari muri kuganira atandukanye n'ari kukubwira wabyumvise gute wabanje kubyumva utakiri kubwira yewe kuko namubazaga ngo muzasanga ukunda musore aje gute nk'umunyamakuru ndi kumwariza nyine muzasanzwe mbona ariko ari warekana njyewe ibyo avuga byose ni mbona arahagurutse kuza kunyicaraho n'ibiki n'ibiki byo birantungura ndibaza ati wenda wasanga wenda nk'ikintu yanyoye nyuma naje gutereza nsanga nta n'inzoga nkubona n'icyo nkora kintu kimwe gisindisha nkwa kugira ngo mfashe nk'umurongo w'ibintu ku muzo bwanjye mu buzima bwose nta muntu ugeze kubona anyiboheraho nka kuriya yego bamye baza ariko ntibaza nka kuriya none bo baza bakansanga mu rugo cyangwa bakanyandikira whatsapp cyangwa se biki nabo nagiye mpura nabo bose niko byajya bigenda ariko wewe umuntu ufashe umwanzuro kunyicaraho imbere ya kamera n'ibiki ngiye mbona ko biranteretse none ubwo ugiye karanyicaraho imbere ya kamera kuje na mutume nk'umutima ngo mbona none arashaka kongera umugabo we bimeze bite kandi rero n'umutima nari maze mese fite hari umuntu mvuga ati giye wende gupambana no kujya mbona ubuceye bwo gufashisha umwana wanjye ahari n'ibiki n'ibiki ibintu by'urukundo n'ibiki ntabyo nkeneye reka manze focus ujya ku buzima bwanjye bugira ahantu bugera nzishaka ko umukunzi heza nshaka ko umugore mfise ibyo kumwitaho mfite n'ibyo kwita ku muryango wanjye ku buryo twabana nkabasha kuba namwambika namuhahira namusukisha nagira ibiki ariko naje kwisanga nsanga kuba yewenda yaremeye nawe afata umwanya wo kuvuga ngo kandamwicareho mu bantu ugira ibiki si uko yewenda navuga ngo yarabyishimiye ahubwo nuko umutima we kurabyanga we umutima we nuko ari wo wabimubwira ngo kora ibi naje kubona ko byari ngombwa kandi nza kubona ko byanabyakunda nta kibazo cyiwe ni umwana mwiza ibyo ni ibitekerezo nyuma yaho mpabwa mesaje
n'abantu baraho ubwo sinzi uburyo yabicijemo wewe sinzi uburyo yamenyanye nabo bantu araza kubisobanura nanjye nabwo nayo mubaza hanyuma nashaka kubaza mu nshuti zawe cyangwa mu bantu muziranye bakubwiye iki nyuma yo kugaragaza amarangamutima yawe kandi koko bikagera nda nkuko wabyifuzaga ariko mu nshuti zawe cyangwa se muri famiye yawe babyakire gute kuba waravuze ati ndareka nkore iki umutima wanjye umbwira ntabwo bagusetse cyangwa ngo bavuge bati umukobwa yasaze urabizi nawe ntabyabura kuko urabona umukobwa ufashe umwanzuro wo gukora biriya bintu ni benshi bavuga ibintu bitandukanye ni indaya se nyine kuvuga amagambo menshi mabi harimo abo gushyigikira harimo abavuga amagambo atari meza ariko nyine n'undi byose iyo ufite ikintu ushaka urabyirengageza ugafukasinga kuri papasi yawe kugeza igihe runaka uyigereyeho rero ngiye sinitaye ku magambo pe barayambwiye menshi nkakira koru are ni wasaze byagenze bite nkavuga ati ntari bimunde kamirengageza abyirengageza rimwe na bimwe bigira blague kuko iyo nza gusoma umuntu bigira serie nago mba narabikomeje mba narabivuye niyo ukomeza kugerageza ariko ntibikunde cyari kugenda uti wenda gutyo waragerageje birashyirura mukurura koko arakururika ariko nkiyo ukomeza kubigerageza bikanga burundu cyari kubari kumva neza uti ya nari kubabara pe cyane ariko byumve ko ari cyane atari ngibyoroheje gusa nyine nanone ikintu kibaye wiga kucyakira uko cyeje urumva byari kumbabaza ariko nyuma bye kuzagegeye bigashira yego muro dukurikije uko murundi agaragara ndetse nuko nawe ugaragara wenda n'amaso yanjye cyangwa n'undi ashaka kubibona uragaragara nk'aho uri mutoya ntabwo tuzi imyaka ntabwo tugiye kukubaza imyaka iri mu cyumba urimo urukumva biragaragara yuko uragaragara nk'aho uri mutoya ntabwo tuzi uko ungana ariko imyaka ariko nyine umuntu akurebye akaramurundi urabona ashobora kuba uri muto imyaka ni imibare ushobora kuba unayifite ihagije ushobora kuba uyihagije ariko nyine kugaragara inyuma uragaragara irahagije urayifite waramubajije ubundi mwakiranga buntu hari sayizi ufite ku buryo kugira ngo umuntu akuvugishe abanza kurebera ntaje kwireba muru ni sawa nta kibazo si umuntu urimo makumyabiri makumyabiri bibaye umva atemerewe gutwita akabyara akakanya ntutwikishe umwana w'abandi akakanya ati imyaka makumyabiri yemerewe gutwita akabyara hanyuma ku byerekeye mu kanya hari ikintu mu rundi wavuze ngo nawe ushaka kumubaza ngo utarasobanukirwa nagira ngo ukinyibutse mu kanya uravuze ngo hari abantu yavugishije ngo nabo ntarasobanukirwa kugira ngo mbashe kuba natangira kumva uwo ari we mbashe kuba nakumva ari nenende mu gihe yaza kunyicaraho wambwira ibiki n'ibiki yaza kunsaba ibyo nsaba ni kugira ngo ntangire gusobanukirwa uwo ari we ndanamwihamagarire musobanuze neza nuko ari mesaje nari mbanje kubona zivuye i Burundi ahubwo nibaza numva ko izo mesaje hari ikintu cyakozwe ishize cyavuzwe kivuye kuri ngo nibaza uburyo yari izi Burundi ni mu rugo baguhamagaye araza kubisobanura uburyo inzira bikinze nanze kumubaza nibaza uburyo ahubwo yabonye nimero zabo ku buryo yabavugisha ku buryo yakora ibyo yagomba gukora banya bakubwiye ko bamuha ko yabagiye ko yabavugishije se kandi bananyoje ifoto ye kuri WhatsApp cyo mukobwa uramuzi sinibwo muzi niba abantu bambwiye byinshi byo wenda ndaza kubivuga ariko ndashaka nanjye abanza mbwira uburyo yabonye nimero zabo ndakubwiza ukuri ko ushaka umuhungu cyangwa uca kuri mushiki we cyangwa nyina kugira ngo bikorohe neza izo nzira zawe izo nzira tubwiye turabura ukuntu wabigenje ya naje kumva ko afite umwana n'ibyo nari nzi ndavuga ati ndatekereje uko natekereje ndavuga ati wabona n'impamvu itarimo kubyemera stress z'umwana n'iki nyine n'ibibazo yaba arimo runaka namuhaye ibintu byinshi pe aranga namuhaye laptop arayanga ibyo byose wari uguhonga urukundo yagiye yatambwira ngo nabonye ngo ufite ibibazo mu bintu shootinga byango by'amashini n'ibiki gutora ndavuga ati neza ubu numvaga ari n'amarozi yanzaniyemo ko bizi ariko nawe ushaka nawe n'uburozi wagize ariko bari bakurogaho mu kubuvuga cyane wari waburya aragutinya cyane imenye babimukoreye nuko rero ndangije ndafunda imeza arayanga
nyine mukore ibikorwa byinshi pe mwega ko mukunda by'ukuri kumeza mbwira ngo wapi n'ibyakobwa b'iki gihe ngo ndashaka kumuroga noneho nyuma nzo kumenya ko afite umwana ndavuga ati nimanze gushaka nomero z'iwabo mu rugo ndabahamagara maze kuzibona nyine nabahamagaye maze kubavugisha ubwo watinyutse ute ntabwo wagushije gute wamagara abantu utazi rada ndo guhamagara amabukwe wawe ni ikindi kintu kigoranye yise hanyu ko buko mbese gusa naciye kuri sisteri we kugira ngo mbere yo kugera ku mubyeyi nabanje guca kuri sisteri we sisteri we turavugana turaganira mubwira ko bimeze nawe n'umukobwa aranyumva nawe wasanga yarahuritse amuzana mama we nyuma turavugana mfasha n'umwana we afite mu rugo uyu nguyu rero sinzi ukuntu yaje kubimenyamenya rero babimubwiye wafashije umwana we umwana wa murundi naramufashije kuzirikorwa cyiza namweje nyine utuntu dukeya two kwifashisha harimo twenda utuntu two ku ishuri biri aho ngaho ibaza umukobwa yifashe yohereza ibintu by'ishuri umwana ataranajyana no kwiga avuga avuze ishuri ndikanga kanya umwana agiye ku ishuri bebe umwana w'imyaka umwaka se nkaba yafi gutangira bebe nta mwaka aruzuza aracyari muto gusa ku mwaka nawe arawufite arameze nk'abiri yakoze umwaka ariko urumva uri hafi cyane abiri cyakuma nabi afite umunani ubwo se niba afite umunani wajya burabura umunani warundi uriya mwana afite icyenda afite icumi na kumwe ubwo ese ugiye kumundusha ni icyenda y'umunani kuko nabona kuko angana nkabona aratu wanjye ugata kuko umuhundi aba yane icyenda umunani ubwo rero urumva wa mugani watekereje nk'umuntu mukuru nyine ariko urumva utwo twose ni ukugira ngo akubane nyine urumva inzira wanyuzemo mu rugo ukuntu wamugoye ambone ariko nyine ndamukunda pe kandi ukunda umuntu nta kintu utamukorera ikintu gicanshimije maze kukimenya ni ukumva ko yifashe we aratinyuka yumva ko yavugisha familia yanjye kandi niba ari abakobwa niba ari abagore niba ari abakina nakundanye nabo nta muntu wigeze kuvugisha familia yanjye nta muntu ugeze kuyibwiriza ngo avuge ati no mujama nabonye akeneye kano kantu wenda muzasa mu bikorwa bakora bikagamuje nubwo yakanzana akamashini nkakanga cese muri familia iwabo wenda akantu akangaka gakeneye reka nkakore ariko umukobwa yifata akavuga ati reka nteganyiriza umwana we aziga wenda umwaka uri imbere kanamugura utuntu twishuri dukeya batubitse najya gutanga ishuri ubwo bazamugura uce dushya two kongeraho ntabwo bizagorana mu rugo barambwiye ati banyoheje ifoto barambwiye ati mukobwa uramunze nta kintu muzeho cyatanje ndabaza kugomba ku ifoto yiwe barambwiye ati umukobwa yaduhamagara tuganiriza twumva umwana mwiza yabanjisha kuri sisitere wawe sere waraduhamagara araduhuza turaganira umukobwa twumva umwana mwiza dusobanura byiza dusobanura ibyo gukunda ahubwo udashaka kumwumva noneho ibyo ngibyo bidusobanuriye mbere ya byose akituvugisha yabanje yohereza utwenda twakifashije umwana utundi dufaranga twa hato na hato aratwohereza abona kutwibwira amaze kohereza ibyo bintu adusobanura twumva rero ko ari umwana mwiza nizo mpamvu twohereje ifoto niba waranamubwiye nabi cyose ufite n'uburyo utamufashe neza mufate nk'umwana mwiza muganire niwumva mwakihuza mwihuze twebwe nk'umuryango cyose nk'ababyeyi turi kubona ubu ngubu ashobora kuba yakubera umugore cyose ashobora kuba yakubera umufasha mwabana akaba yakemera no kurera umwana atabyaye niyumva amagambo nkumva nyabwiye n'ababyeyi baragushimiye numva nyabwiye n'ababyeyi banjye ngira n'abandi bantu banjye bahatu na hatu numvishije uvuze ababyeyi bampaye urambwira ati uriya mukobwa n'umwana mwiza n'ibyo ntera bikoze kuko niwo mutima yarawugize niba koko nyine ari ibintu atari iby'akanya gato kuko hari ukuntu umuntu akwereka ishusho ejo bigahita bihinduka gusa umuntu ufite umutima kwerekana ishusho nziza kano kanya wayereka agewe ariko bivuze ngo ugiye gutangira werekana famiye yanjye abantu bakuru buriya umuntu ufite ikintu aguteganyaho azahangana wari ufite icyo ateganyaho ntabwo yahita ajya no mu miryango byagutse ngo nabo babeshya beshya icyo gihe ibyo ntabwo cyaba ari ikintu aguteganyaho igihe yakeneye ibintu bizahoraho cyangwa se ibintu byagutse cyatumye nyine mbona ko byagenda uko uravuga uti reka mwembe nta n'igihe nta n'iminsi myinshi irashira tuba turi kumwe uko nguko kuko nta n'indwi irahera umunsi ni nk'ubwo wa gatatu wenda tubaye twicaranye uko nguko ariko natunguye n'uburyo dusanga ariko turi hehe tuboga ubu ngubu ni mukoro baraza kujya mu iwabo gusa tuba twirwanye turi kuganira ibintu biri aho wamfashe utuntu tumwe kuganira gahunda nyine z'umubiri gahunda z'urugo ko zimeze ntimuzana abana
urukundo urunguru cyangwa harimo no no ndemera ko tuzaba bagira ngo ndikwidera pfuga ndemera ko warahiye ubwo byarangiye uremera kutazamuye umukira warahiye byarangiye ndemera ko tuzabana ya byemeye neze neza ndemera ko nazaguye umukira tayivuga icyo mbonye cyo umukire bakubonye icyo mbonye cyo wamugani nkuko murundi wabivuze hari hari gihumenye n'abana ariko kabona umwe harimo itandukaniro tandukanye nyine nabandi baragukundaga murakundana ariko kabana undi hari hara kandi kanazanyemo gashya abandi batigeze bagira nyine kumwe hari ubwo rero wa mugani niba biri ku mutima we bya ari byanyabyo bizakomeze gutyo azabibona yaro nanyandikiye message nyuma yaho azaniye amashinga byanga n'ijo nanyandikiye message kuri telefone kuri WhatsApp arambira ngo ukuntu mwirukana aho kabyanga ariko azagira igihe ubone ko byanga byakundana ari gihe narewe nari ubuzima bwa cese nari kukubanira neza kandi kindi nacyo namaze kumva ko ufise umwana uzajya ukora bimwe nanjye nkora ibindi mu gihe nawe ugeze cyo nabonye cyo gukora paka uriya mwana wawe akuze twabana tutabana tukakunda tutakunda ibintu nzabikora iyo message nayo naje kuyireba nkomeza kwa kwiyagararaho kwanjye ariko message mvuye kunkora ahantu ubwo namaze kubona izo message z'ababyeyi ndavuga ati umukobwa kagashaka kwafite mu mutwe afite gahunda ameze neza ku buryo wafata mufatanyije wenda mwana ahinga imyumba tikera ee cese mwana acuruza ikintu kikaguka ubundi buzima bwose mukabubanamo ko hari n'abakobwa utajyana mu ruriya murima ngo ukandegeremo cyane benshi cyane ubwo se dodo baremera kuzijya nguyu namubwira ngo yatirye gura dodo hano duteka gasosa bebe ngo ambwiye ko ufite ahantu hari imboga nyinshi cyane kandi zimejeje hari n'inzu yawe tugende izo twahe izo mboga tuze duziteke magana abiri wakagiye kuri izo mboga wayagura amakara yo gushyira cyane se wayagura izo deso si nyinshi ufite akarima k'igikoni tureme na tugende urugendo rw'iminota irenga 30 tugiye kwahe izo mboga zakaguze deso numvaga kuko afite mu mutwe hazima hanyuma uyu munsi murakundana ariko reka mbaze mu rundi ntabwo tuvuze ngo mugiye kubana cyangwa ngo bimeze bite ariko hari ukuntu abantu bakundana ukazumva ngo baratandukanye kuri mwebwe aho wenda iminsi mike mumaze mukundana mubona urukundo rwanyu ruzagarukira hehe hari aho nta mupaka nyine nawe ruzagarukira nciye mu ijambo niyo mpamvu nyine wingarura hafi reka ngere kure kugira ngo nsubize neza urumva hari gukundana navuga uti turacyari kwiganaho niba ari ukubana tuzabitekereza nyuma cyangwa se nitubona biduhuje byose tuzabana mwebwe nyine bugamije iki nyine twebwe uyu ni umufasha umufasha ni iki se umufasha ni umuntu mugomba kuba mwabana ntimuri abana yagiye niko ndiko ndabitekereza kano kanya ni umufasha kuba umufasha byaratangiye ko yaramfashije yabanje kumfashiriza umuryango wanjye we ni umufasha umufasha ni ikintu umuntu wagufasha nawe ukamufasha ni umuntu mwafashanya mu buzima bubi cyangwa se ubwiza pa nabo abandi muzabana mu buzima bwiza mu bubi ni muha abantu hari gahunda yo kubana ihari gahunda yo kubana amase imyaka afise niyo kubana n'umugore n'umugabo niko ndasaza imyaka afise yemerewe ko yabana n'umugabo niteguye kurongorwa muda cyane niko cyane gushaka umugabo byanya byapana byo kubeshya beshya tayari rwana tatangiye no kubyambarira ubona wambaye n'amakanzu mbese ahubwo uramerekeza gusura iwabo murugo si bajya kera tubaza ababyeyi niba ababyeyi bawe urata barabyemeye cyangwa barabyanze barabyemeye ntabwo babyanze baragushyigikiye cyane wamugana isoya kwiyereka ababyeyi ryayo ibintu bigomba bitinze birapfa mwa bantu abakunzi bacu bari muri Kigali inkunga maze tuboya ibyo ntabwo ari ngombwa ibyo ni ibintu umuntu akora abyishakiye baze twifatanye ngo tuzajye bazamerekeze tujye iwabo tujye kuganira n'ababyeyi biwe tuvuge ati twarashimye ubukwe buratashye ubukwe buratashye ubu ngubu wumva mbese rero kuba bwa nyuma na nyuma icyifuzo cyawe kuba cyaragezweho kuba mukundana yarakwemeye nyine yarakwakiriye wumva umeze gute muri iyi minsi ndaryohewe pe cyane cyane ariko bitavugwa nyine ndishimye mba numva mbohotse muri njyewe kuko ndamuganiriza ikibazo mbere nacyo nkamubwira nawe agashobora kuba yambwe kandi ufite umuntu wabwira ibibazo byawe urumva biba ari byiza uraruhuka cyane rero so ndumva
nyine muri make ndanyuzwe uranyuzwe nk'ubu ngo umwana we ari mu rugo iwabo ariko bibaye ngombwa ko mubana ashobora kuvuga ati mwana tumuzane tubane waba uri mu kasi icyo gihe w'umwana uko tubivuga gari mu kasi ari mama we abari mu kasi muguye tubivuga mu Kinyarwanda tubivuge mu Kinyarwanda cyacu ni azaba ari mu kasi kwitwa mu kasi si mu kasi mu nkuko tubyita ngo mu kasi abari babe hane mu kasi mwiza cyane rero mu Kinyarwanda kiza azaba ari mu kasi ahubwo rero wowe umwana hari uburyo umuntu ari umwana nk'utari uwe nyine ukamurira nabe n'ubugome n'iki wowe umva wenda biba ntago mvuze ngo birabaye bibaye ngombwa ko nyine umwana azamo kamari kumwe wabyakira gute wamurera gute na nago ngiye kwigira mwiza cyangwa se ngo nivuge neza gusa kuri njyewe umwana ni umugesha si umwana wamuhoreye rega urumva ushobora gufata nabi umwana ntago ni si umwana wamuhoreye kuko nta kosa yaba yarabigizemo nta ntwaro yaba abifitemo rero njyewe umwana namufata nk'uwanjye pe mufata nk'uwawe nta gashyari kazazamo oya ntako ni kuri ntako pe ntako muri we nta kibazo wagira cyo kuba umwana wawe ari kurerwana na n'undi muntu utari mama we urumva washimutiye hamwe kujya mu kazi nta kibazo usibye ibyo ngibyo nta n'umuntu wemerewe kuma ikintu wenda cyo nk'umwenda cyangwa se kiba umuntu namwizeje na kwijyana akugira ngo uzane umwenda ngo ugende umwambike wa mama faranga agenda ugure ugende umwambike nka utwara ndawizeye ariko kano kanyu nguyu kinamaze kumubona nk'umuntu nizo mama naimvuze ngo ntabwo mu kasi ari mama wiwe ubwo rero nago ibyo tekerezo bikindi mu byo kwa namutekerezwe ko hari abandi benshi natekereza uko kugira ngo afe kuba yankonfirima nkaba nabona ko ari umwizerwa cyabanje kugorana ariko ngo ni umwana mwiza nta kibazo kiwe nta bindi byo gushakisha bihari ntago natinya kajya kumwambika cese kumwoza cese kumugaburira nabona ko agiye kugaruka ko mama wanjye yamagara cese mama wiwe yego hanyuma muri wavuze ko watunguye no kumva uhamagawe ni wanyu umuntu yakibaza wamukunze kubera ko wumvise ko yageze ku muryango wawe agafasha n'umwana hari uburyo ushobora kwakiramo umuntu mu buzima bwawe bitewe n'ibyo yakoze atari uko wahise umukunda ariko hari icyo wamukundiye umukunze kubw'umutima wawe cyangwa wamukunze kubera ko wumvise ko yagiye no mu muryango agafasha umwana iki nago namukunze kubera ibyo bintu yakoze ushobora gusanga n'abandi babikoze simba kunisha se ndukundane habwo namukunze ku mukobwa ugira ubwenge bwo gutekereza ngo umuhungu ko ndamukunda byanyabyo akaba atari ko aremera ko mu mwanya umuhungu ndi kubona utuntu akeneye mu buzima bwiwe mu byo akora kandi tumugoye kandi ko ndatuma ntatwemere ndamwereke gute ko mukunda byanyabyo umukobwa afite ubwenge kuba yatekereza ngo nshakishe nimero yo muri famiye y'iwabo noneho nimero mu kwishakisha mu gikoko yamaze kubona ko mfise umwana abanza agenda ashaka utwenda dufunze amabaro arohereza ashaka utundi tuntu arohereza ati tuntu tuzafasha umwana atari anivuga ngo ndi uyu n'uyu ajya kwivuga ngo umuntu wohereje tuno tuntu ndi umukobwa ukunuko umuhungu wanyu kabisa agenda amukunda ukunuko ariko ntashaka kunyumva ibiki n'ibiki arabaganiriza ibintu byose arababwira n'abasaba ati mumba barire mubwire basama umwanya ajya anganiriza anyumve nk'umuntu we nubwo atankunda abibwira byibanye ngo bamusabire imbabazi tunga tangunda jya mwanya wasa nyumva nganirize kikinge mutima canke semana bizamukora ngabone ko ndu muntu wiwe ibyo bintu byose numva uko batekeje kuvuga ibyo ngibyo nibuka na message yahise anyandikira ku WhatsApp ayo ruka kumwe machine nka yanga ati ibyo ndakoreka byose ukabyanga ariko warizagira igihe utekereze ko ari nge wawe w'ubuzima bwawe igihe kandi nzakomeza ku mwana wawe ugira icyo umukore nange icyo umukore apa ku mwana ayinze anakura kandi nubwo utankunda canke se nubwo ntabana nawe kintu niyemeje gukora nzagiye gukorera numva ko umukobwa afite umutima kabisa nibwo nanjye umutima watangiye gukomeza numva ko ku mutima nagira kumva ko nta wundi mukobwa nabona wenda ufite ibyo ntaninyinya namwe kanagora mwe ngo ndagukora shaka ngo ibiki nagira kumva ko byanga byakunda ashobora kumbera umwana mwiza ashobora kumfasha kuba n'abana twabana wenda igihe imana yabishyize nk'imigisha tukabana yamfasha kurera uriya mwana cyangwa se akaba yanandera umwana neza akaba atamuta nka ba bandi bamurera bakamuntana kuko umuntu wemeye ko yarera umwana w'undi muntu ntabwo umuntu yata umwana we umwana we yamubyaye koko umutima afite n'uwe ntabwo byakunda nyine ntangira kumuha mutekereza neza ukuntu uko nguko niko kumwandikira mesaje namubwira ati noneho nemeye ntabwo ko navuze ngo ati numvise ibintu wakoze
kije cyambere wakoze cyane ndagushimira sinkwaza byinshi mwaza buryo wabonye nimero z'abace se buryo uyongoje kwavugisha nzabikwaza wende umunsi umwe gusa ibintu wakoze ni byiza cyane nabikunze arambwira ati se base wambabarira ukanyumva tukavuga kuri call arambwira ati ndageza arambamagara tuvugana amagambo menshi cyane arambwira ko umunsi umwe arambwira ati ndashaka ko duhurira ahantu duhurira ahantu tumwe kabafanta turaganira mbaganije kuri byinshi mba afite ibitekerezo byamayidi akubwira uburyo wenda ushobora kuba watwara ubuzima bwawe imana nayo ikabiheza agira bikarangira wenda ari ikintu ugezeho nganiriza uburyo nyine numva ko byanga byakunda ari we naburaga wenda mu buzima bwanjye ndabona ko twakoze tukagana buke buke bibanga ngo ko hagira naho umubwira ati ndi mu rugo mbere tuba tuganira akaza tukirirwana n'umunsi ni wa gatatu wenda ashobora kuba amaze kuza ntabwo iminsi atabi aje yikurikiranya kuri nk'umunsi wa gatatu aje wenda akaba yakwirirwa twakirirwa turi kumwe tuganira turi kugana ku musozo kugira ngo mbareke mukomeze mu bikurikirane muganira ndeke kubavangira ibiganiro nagira ngo mugire icyo mubwira abantu badukurikiye hatiho iminsi mu rundi tutamubona ameze gutya yishimye ariko uyu munsi urishimye nagira ngo mugire icyo mudutangariza ese iyo telefoni iri ko namwe nyicaye nyibaza ngo irimo cyumba wamuha kitabaze mabwemye kwita telefone. Nta umugabo yategetse. Nagira ngo umugire cyo mubwira badukurikiye nyine ya ku buzima buri imbere noneho urumva hari ku byo mu rundi yarabayeho hari ubyo na urubayeho mu no muri babiri. Ubundi gufashanya wenda mu tuntu tujye dutandukanye nagira ngo umugire cyo mubwira badukurikiye hanyuma dusoze. Ku giti cyanjye umugabo se ufite ijambo mbere y'umugore we. Uvuga mbere. Eh. Champion. Rezi yemeye gutanga ijambo ku mugore mbere. Ku nyine wadukurikiye atumugire kene ngo ibyari magera byaragerutse ubwo maze ejo nakimara imbyiro ubwo nshatse kuvuga ngo baba andi mwatekereza kishize mwambona mu cyose mwagira ibiki naje kubona ku byanga byakunda uwo ndi kumwe nawe afite mind itandukanye n'iyabo kubwira mu rundi nyene wabonaga ejo cyose ijya ejo ntagari ugiye kugibona cyose ibiki n'ibiki gukano kanya azambera umujyanama wenda mu buryo cyangwa se ubundi gusa simutekereza ko azampinduka nk'abandi bose uburyo bampindutse ndabizi umuntu wari mugari ariko uburyo yerekanye atara ntaranamenyana nawe nta n'ibyaranezanye nawe sumva ko byazaba ikibazo gusa ndabakunda abantu banjye ba buri munsi mungire inama abantu mu nyandikira kuri WhatsApp munganiriza 5 kuri 5 abantu namwe mubeshe ibyo mubesha ndoraza kwivana n'abishye ari umuntu nyene ubesha ari umuntu ushobora kwandika ako kantu ntago wareka kukavuga n'akigano cyadukora ngo reke kukavuga oya okay ni cyo cyaba jese sivyo kibabwira n'umuntu umuntu ushobora kunyandikira wenda kandi kiraho jese kandi cyo ndi muntu ngo uya muntu ngo runaka ngo kabisa ngo namugiriye ibi sire nawe abivuga kugira ngo kwiyemereho wumve ko ari umuntu utanga ari umuntu ugira ikintu bike kandi wa muntu n'ibyo binategeza bimukorera kene ntabwo yari sawa cyane uzajye kubivuga wabikoze biba ari byiza cyane kuvuga ibintu tugeze ugira gusa ndashimira cyane abantu banjye buri munsi bangira inama sindi gushaka support yawe gasa amafaranga si ibyo si ibiki no kungira inama ukambwira ati mu rundi buzima bwawe bwacu uko bizagenda neza kungira inama ati wewe n'umugore wawe niba mujye mukobwa nabonye umwana mwiza mugiye ko aho kungu kuko mwe ari abantu bakuru badusumba badukurikirana batubyaje se badukurice se babagore n'abagabo nabo abana bamaze mu gihe kutugira inama ati mugiye kuba mu buzima ubuntu bizabafasha na famiye mushobora kuzabyara izabaho neza iyo nama wawe tugira kandi ugasanga igitekerezo cyawe gitumye tubaho neza tukazagusubiriza mu nkoko si ngombwa ngo amafaranga cyangwa se ngo ugire ibiki sinaga izo arizo sapoti za danje kuko amafaranga atanga umuntu abishatse atanga umuntu ubitekereje bivanye ku mutima ariko niba ufite igitekerezo wagira umuntu kimugire niba ubona umuntu yakoze ikosa mubwira ati ikosa wakoze ni ikosa ntarekeye muri commenting umutuki ahubwo mwandikiye kuri WhatsApp mu gihe ufite nimero cyangwa se ugishya cyumva ati igihe ikintu wakoze ni ikosa nyuma yaho uzagikora kuko bizagenda neza munambwiye muri comment niba ari sawa amata yabyaye amavuta kandi ikintu amata yawe ari burenze yose amata amata mu kanya cyangwa yavugiye amata ntabwo agomba kwivugira ko reka mvuge ngo nanjye kuko n'abafite wenda abantu baba baramugiriye inama agomba kubaza no kubashimira cyane ndabashimira cyane ndabakunda cyane nanone hagati aho namuciriyemo ibi byose bita nabyo kuba nakwihura nawe wenda agitangira kugaragara nk'umuntu ashaka kudukunda nagiye nabishaka hari abantu benshi cyane banyandikiye kuri WhatsApp arambwira ati mwana n'umwana mwiza
mwana kugira kuri mwana wifata akubaka kukwicara imbere ya kamera kugira akagukunda umwana urukundo waruhari ntago gukora ugutwika cese we kugira iki mu mwanya kabisa umwumva abantu bambye ibyo ngiye ibyo ndabakoreye ngofero ndabwira ngo muraba gaciro ya ndumva twasoza rirari ibi ubwo reka ibindi reka tubifurize narengiye kuvuga ngo urugo ruhire kandi ntago murabi ntago murabigira ariko nubundi biri mu nzira reka tubifurize nyine ibihe byiza no gukomeza imigambi yawe nyine izagende nkuko babyifuza ubwo natwe reka tubifurize nyine ibyo byiza bashaka kugeraho kandi nyine nimigisha ku mana ubwo mwese mwabyumvise ubwo reka sora dukomeza tumenye wa mugani amakuru kwameze nigeze kumwe ngo umwana ararwaye yarakize yigeze kugwaraho mezi heze ariko yatoye kamitende Misawa cyane ubwo reka dusoreze hano mwese mwumvise amakuru ya Munonde ngayo nguko muri iminsi nyine bari mu kwabuki niko nabivuga mu kwazuba kwa buki naho kuzanza reka tubifurize gukomeza kuryoherwa n'urukundo ariko ntibizabe bya bindi by'ubu bizakomeze tuzanashyingire muri tunakenyere nyabo kandi nambwiye ko mu mese mu cyatugomba kugira aho kubanza kubabaza no kubashimira bagati twarashiye kabisa. Reka dusubize mu kiganiro cyacu cyose cyo mu kiganiro cy'ubutaha.